Kumuragira byatugoye. Byatugoye. Reka nkubwize ukuri, benshi. Nikasha nyine. Ni uzi ibintu udutwaye imbaraga wowe. Nikasha kabisa. Imbaraga udutakaje. Baheze ubwo none. Shareje, uragoranye pe. Kugira umuntu akuragire biragoye. Muri kujya muri nza yumva. Mwegere hino urumuri bamufotore. Iyo foto. Benshi mwegerane tukuragire ngo wicare ubyange. Shareje, urambabaje nanjye mama wawe urambabaje. Kureba kureba. Icara hano mu ntebe. Muze gutya hano. Yicare hano. Icara hariya. Aba we, Regisi we. Wibikuraho uri. Isabukuru Nziza. Anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, Régis. Joyeux anniversaire. Ese we. Ese we. Cyo kunywa. Ego komana Regis. Ego komana Regis. Mirisha, utwo tuntu uguriyemo hano. Mirisha. Mirisha tutakwiga. Mirisha. Mirisha, Mirisha. Bagiye uretse. Mama ni. Ongera ntacyo, ongera ntacyo. Iyi foto twe dushaka. Ese waduhe kakora? Ah, Régis, comment ça va? Eh, Régis, comment ça va? How do you feel now? Better. You are feel Regis. Mama, yes. Ashashashwe. Ese pasi uzanamo jirigizi? Twagiye. Cyose. Rohayo. Rohayo. Yamufotoye nasema. Nta kibazo. Ndagukingiriye. Ego komana Regis. Yego. Ewe. Uyu munsi bafite ikintu wowe bakwibagiwe. Ni umwanya bros. Ikibazo ni ugushaka. Yinjizayo. Ayimariye. Kubyara neza ni byiza. Fata mfata. Narabyaye ariko mfite umwana undushya, kugira ngo tumwicaze ni ikibazo. Narabaye mufashe kuri mama. Ntabwo. Yumva nabi. Mufate kuri mama mama. Yumva nabi. Mana ishobora byose. Shuri kuva. Twagiye. Iyi marira yose nayo. Imarire ye yose. Ishiriyeyo. Na dada. Atatu ntumwibagiwe. Kuko niwo munsi Umva twawe. sound ma uri kugira. Uretse uretse. Ifata mwanya. Ariko watugoye ni ukuri Regis, uratugoye. Shirayo. Ngo muri hano. Uretse forume uri kureba utu twagiye. Abasha forume irareba neza. Fresh. Ajya wundi. Oya ma, uretse. Abagize y'ingoyi. Video iracyafatwa. Allez-y, allez-y, allez-y. Allez-y, allez-y, allez-y. Nyine turi tumeze ko tudasa mu buzima busanzwe. Ariko Régis arasa neza. Arasa très bien. Iyo muzanamo jirigizi. Garacyari umwana yavutse uyu munsi. Ibyo ni bibi. Shisha bugufi gutya. Twagiye. Ntabwo basi wajya ureka. Hafi ya niyo ndi butangiye kare. Uretse gato. Iyo ari butahe. Aha. Reka nanjye mukata. Twagiye abandi. Iyo ndi butahe se mwayi. Reka. Gufata video ngiye kubigira mfata Nta kintu bijyanye. Video zikatiye. Amafoto twagiye mushyireho abana. Siko kwinaseka kindikiza. Ntabwo byagaragara. Ikintu kirekire nanjye. Wari uri guseka no kwitigisa umubiri Twagiye wawe. abana. Undi wundi asoma. Yarasa ifate neza iki kibazo. Ready? Fata snap neza. Reba hano tuzajya ku cyapa mu. Basi vaho vaho. Basi wakuyeho phone. Cyapa cyapa. Bavuyeho bakifatira ifoto. Ko se wamva? Ntabwo ari we mbwiye mama. Abana b'ubu rwose, abana b'ubu. Mbwiye Queen ntabwo ari we uri kubwira. Ariko se mama nawe Iyi arimo foto rero aratuvanga. ifite ibibazo. Ifite batugira ishyari. Basaba mugani iyi foto. Irimo n'ishyamba. Nibyo, ni Oya, jyana. Mana Dore ndi yanjye. gusakuza nabonye save. Ajya Salima ajya nyako. Nanjye naranawe ufotoze nka. Mbese mwebwe Ajya. Reba hano Salima. Mariya, zana nawe ngufotorere umwana nawe ujye kwiga. Oya, Nta foto nta oya, uri mu foto. Mariya useka Ntabwo ntayo. bizabura. Se ko utariye keke ntabwo urya. Ifoto zishaka. Ngenda nayihaza. Hariya ni ifoto. Oh. Gutambira munsi. Umva nanjye reka Attention za kera zagiye. Hapana, twagiye sasa harimo attention twagiye. Attention nuhumbya niko izaza. Attention. Reba no museke. Mwiza yakucyana. Hasigaye mama. Nanjye ngiye. Oya, Yose. twifotoje. Njye ndi kurikodinga man. Recording yamu. Twagiye. Kumwera gusa. Yo, Twagiye. Oya, mama. Ni mu Rwanda. Ndabizi ko mukunda gushonda. Mwamenye ko turi Abana ntabura. Twagize filime. Ntuzi se ndi umwana Bamuretse ntabwo uri mu genda uraza mu kanya. Yashaka si. Bwana munyamakuru urimo. Fata gutya amazi. Kubera umukeba wawe Waretse ko basara Garukira abana. hano. Mariya, garukira. Aka kaboko gacu garukiye hano. Uyu mugabo ko niwe wagiye Hano. Ariko abana Uno natwara banjye, igice kimwe undi atwara ikindi. Twagiye. abana banjye. Arimo arareba arimo arareba arimo arareba. Abantu twakoranye mu gisirikare baguyeyo. Abandi barabyaye. Oya Mariya, oya foto ntabwo urayifata. Abandi baraciye. Yanjye jyenyine no. Ibirara byanjye mwabibonye. Iyo foto niyo mu cyaro gishize. Wibuke ko wambaye Uzi igikombe. ko ariya ba basore ba kera. Nanjye ifate gutya. Mbwira mwana. Ese iyi shati na mbere yaho. Twagiye. Ukunze kunzana imyenda idashoboka ngo mbe yamba si yo mubwira. Tukubwira ibiki ko watubereye intuzo ugakomeza ariko yatugendagaho. Gutya nyine. None se ko uri gufatira aha ngaha niho nakubwiye. Mariya, uretse ntabwo nanjye kane. Iyi foto ni nziza bari kumuhindukiza umutwe. Bari kumuhindura. Turebe. Umwana ni kaboyi pe. Ariko nta kibazo ni keza. Reba aho ureba iki. Habaye ryari mundebere mu masaha. Bari bafate foto. Tugaragara inzoga amaguru. Ndahiye kubera Reka ndebe. Reba hano. ariko ko ngiye muri ibyo. Biraza muri video yacu. Iya, amajwi ni ikibazo. Ibidafite ko kirayikina. Wishyiraho amashusho ushaka nari amashusho ushaka yakiriwe. Wambaye ukareba hano bwanyu. Oh, ariko uzi ko nafoto njyenyine ndi gufata keke. Birakomeye. Baruka tureba neza, bashobora bakayahanaguza yose. Ariko tuzabure video shaho. Amafoto niyo aba ari aya mbere. Ariko dore ko Mushiki wawe. Ese si keke yawe irimo? Urikunkamira ku katozi. Iyo video uri kuyifata. Ku yanjye ndebe. Waturuhije. Twigenderaga dupanga ibintu ukaza udukurikiye. Ngo amacangi. Sinzi ibintu nkahajarishiriza. Oya, uriya rero wari uzi ko ngiye kwambara nkagenda cyangwa iki? Fete yawe. Kugira ngo yemera zinabwiye nanjye bagiranye nta Mama nanone. yambwiye ngasize Tuzikoreshereza ya snap ubundi kameramani nataye. Uyu munsi bawumenyeze n'iryo Ora sharijeri ncomora umugozi ngiteke kundi kubona umugozi wawe ncisha munsi y'urugi. Wadukoreye munsi. N'uwiwe. Ntabwo wigeze unatuma. Noneho reba ukuntu twari turi gutegura sha turi gushaka amafoto. Regis akaza agahagarara akumviriza akoresha Ese wowe ko warebaga mama Serge, wawe wumvirizaga. wibazaga iki? Wumvirizaga. Kuko utagira. Uri kwica akazi none se ubu njyewe ndi kureba ukuntu ukora. Njyewe yambwiye ngo genda wambare ngo uze ngo tugiye ku Kata keke sha musore wanjye. Urataha n'iki? Ahubwo cya gihe aba ngo uze ngo ukine ngo na papa wawe na mama. Kata keke, kata keke sha. Ababafashe mwayizanye hano bwa mbere. Yaragiye kudufata. Neza mu Yaratuguye gito. Iyo hariya haba hadafunze. Hari habuze gato. Ariko natwe twari turi kumucunga. Nuko nari nakahita nyitegereza pasi hariya. Naho ubundi byari birangiye. Ubundi twari tugiye Cyazi gukora. umugoroba wawe mwiza sibyo? Dukwiye surprise ntabyo wari uzi twari turi mu kazi. Mandazi utatubwiye uburyo buri urishimye cyangwa ntabwo wishimye. Mvuye mu mandazi nk'uko abivuze. Ubu mvuye mu mandazi. Mvuyemo mbyingi. Aha. Ariko iminota mike ndahita nguruka. Uretse utoroka. Ndahita nguruka. Mwavuze ko mvuye mu mandazi. Oya mani. Byibutse se aka kanya. Gusa hari uburyo twabikoramo. Ako kantu ariko Mama tubigenze gute rero mubyeyi? nyine nka mama. Ma nyine ma nyine urabizi umwana yavutse sibyo? Oya, mama aravuze ngo Papa oya umva mama aravuze ngo kumweretse gutyo ntayirimo ni mwana umva nkubwira nta mwana uvuka umwe akora. Akareka gusigishiriza ku ntebe bakamujyana ku byabo. Mama aravuze ngo kugize gutya gusa utavuze icyo ushaka. Njyewe byaba ari tequila. Niyo biterwa. Yaba Ati my son. Yaba ari GBC. Yaba ari Ati Jameson. what do you want? Oya Jameson Yaba ari Direbo. Yaba umunani. Black Label. Yaba isambu. Cyaba ikigage. Byose. None se twese turi hano umwana yavutse ko nta bantu muri gutanga impano. Ni ukuri impano ziraza nyuma ya kamera akazi karangiye. Nyuma ya kamera. Ariko twari kubisoza. Pasi mushiki wiwe. Waje ukamfata wowe ko ufite impano. Egera hino Pasi afite impano. Ngwino babanze baguhe ubanze utange impano. Buri muntu uri hano wese ave hano atanze impano. Umwana wanjye wavutse. Seriye. Wenda Uretse sho ibindi urabivuga nyuma twamaze kubwira. dushingiye ku mpano ajya ku impano zivugaho zitaraza. Agiye kudutegeka n'izo tumuha. Burya ntabwo ugiye kubategeka. Ariko ku bantu banduta rwose simbakoze isoni. Ufashe gutyo gusa. Imodoka. Ufashe gutyo gusa bigira. Iyi nzu. Basi munshake sindarira kuva nagera kuri iyi kamera murabizi. Ntabwo urarira. Ndeba ikintu nkorera mama bitindira. Igira ati ngo waye kubenzi ngo waye impuzu zahita ziza. Mushiki wawe natangira abanze aguha impano. Hari impano yakugeneye mushiki wawe. Murakoze. Ni igikurikira Regis n'inseka. Oya, nijye mukurikira. Wowe turakureba kuko ntabwo bakuzi. Utwari twagutoraguye. Turakureba ntabwo bakuzi. Noneho njye nanjye urabona niko bagenda, nuko kuko abantu barira baba bameze, yaba tutakurera ari kwicecekera. Noneho musaza wanjye mufitiye impano, nubwo ari nini ngende muto nkagushakira impano kungana. Nizere ko uri bubishimishe kandi uri bunarire. Nta mpano n'imwe itangiriza. Ariko hasi kaho gada. Oya. Iyo umuntu yarangije kumuhereza impano akayishimira ahobera abantu. Ararize. Pole pole. We hararize. Ariko iyo mpano muyifotozanye. Hararize. Ariko bayifotozanye. Urashaka ifoto uri kumuhereza iyo mpano? Iyo mpano. Sinfatanije. Pasi ni icyorezo. Mfite umwana, iyo abana b'inkurikirane ni ukubabaye. Girana gutya. Yego. Yego. Bakora ikintu gikuriza ntuki urakaza. Amarira se kataguye. Urakaza. Reka ngire ikintu mvuga kuri iyi mpano. Kubera ku bantu batazi ikintu impano ziba zivuze ibintu byinshi, sibyo? Hari ibintu byinshi bakoresha ibiceri babirogeramo, bategeramo abantu, nyamara biza bimugesera babikurikira. Bane kamwe. N'abanyakibungo. Yicara mbaye nzakibika. Nzakibika neza nk'uko kibaye kandi nzagikoramo impeta. Mwana wanjye mukuru nawe genda utanyuka. Wumva ko ari umwana we mukuru? Mama abagira ngo atiheba. Abagira ngo atiheba. Impano ntijya iba nto. Buri wese nuko angana. Tazana akanote kamwe hano. Wowe kuzanye agasebe. None se uratangiye Ashyiramo n'amashimwe y'uko musaza wanjye yemeye ko tumureba. None ufite ikihe kibazo? Okay. Murakoze kubw'uyu munota, kubw'uyu mwanya dufashe wo gushimisha umuvandimwe wacu. Tumukoreye surprise, ni amakuru na make yari afite. Twari turi mu kazi, mu by'ukuri yari ibereye mu mandazi pe, ntabwo yari azi ikijya mbere, ariko Imana ishimwe ko twashobojwe kuba twamukorera akantu twateguye, ni gato ariko ni keza, akantu gateguranywe urukundo, sibyo? Icya mbere ni urukundo, icya kabiri ni uko ufite abantu bakwitaho cyangwa bakuzirikana, sibyo? So rero turashima mama, dufite umubyeyi mwiza, turashima mama. Emani bajya kugushima nawe. Wabyibagiwe nyine. Turashima mama wacu, aradushyigikira mu bintu byose ndetse n'ibitekerezo byose tumugejejeho, nyine agerageza kudushyigikira nk'umubyeyi. Ma urakoze, nawe ndagushimye. So nkaba nari mfitiye musaza wanjye impano, ni ntoya ariko nanone si ntoya, ayishimire kandi nimara kuyiguha ume hagi, nutama hagi ntabwo ubwo ngubwo uri bube unyeretse ko wishimiye impano yawe. Are you ready? Yeah, ready to go up and down. Okay. Jye impano ngiye kuguha, ngiye kugutembereza isi yose. Nicyo nkundira abana banjye. Nicyo nkundira abana banjye. Ni isi yose mutembereje. Yewe byose. Aha murebe hano muhereza impano, n'izo note muzikoraho. Tuzingure. Tazajya. Amadolari mwana wanjye. Shikira amadolari. Impundu burya zivuzwa n'abandi. Batambaye amasura. Seka. Siko agiye kurira Yesu. Je namubwiye ngo ame hagi kugira ngo yereke ko nyine Imana namuhaye. Simutembereye isi yose. Yeee. Simutembereye isi yose. Wageraga kuba umusirikare. Urishimye? Yishimye. Okay, chance rero. Anababwira ko kuva naza mu bucuti bwanjye bajya mu bucuti muranyihanganira bw'ikinyarwanda gikeya kubera ko akenshi nkunda kuba ndi kumwe n'igiswahili. Familia yangu nawapenda sana. Na papa wacu arahari. Naza guha impano. Kandi Imana iri kumana kuzakira. Kuzakira ziza zijya mu zindi. Kandi impano ya mbere ni ukuba muri hano zose. Rero ndagira mbabwire ko ntabwo imyaka nagize myiza ariko nayo turaza kuyigeraho. Ariko uko biri aho bigeze ni byiza. Tuboneraho no gukomeza dukata urubanza ku babyeyi tumenya by'ubuzima n'ubujama atari byanjye bikomeye nkomeje tangira tanga impano ibibanza n'amamodoka. Imodoka henshi arayifite ntabwo akeneye indi. Yego. Ese ko mutashyizeho sound? Urabizi neza ko sound itariho. Ari kurebera ubizi neza ko izi video tuzikeneye. Niko. Si bibi bidafite sound. Okay. Haina taabu. Gusa najya gukora mu maso. Attends Regis. Attends un peu. Attends. None usugiye gushyira urabura washyira. Abantu bashaka kumva. Nzishyireho. Kandi nyine yaba diaspora. Humura ntabwo itaragera iri kure ushake. N'ubundi amatara. Zumishinga turi. Si byapfe Mari. Ibiki byapfuye? Itara. Urabyumva? Harya mu kanya uvuze ibiki we? Mugerageze mbese neza Mari sibyo? Si nyine kuzajya muri Amerika ngacika. Nyine kuzajya muri Amerika ngafite ibyangombwa. Akoja baby. Uri kundenza. Regis. Uremba muri akanya. Kanyumva. Nsa n'umuntu ufite inyota ariko mo imbere muri njye mfite inyota y'ubuzima, mfite inyota yo gukomeza kugumana namwe mu buryo bwa ibiganiro no gutarama kandi bigatinda kugira ngo kare umuseke utambitse naranguye amaso njya hejuru amaso bisigura yuko umunsi w'umunsi w'icyo kandi umunsi w'umugisha. Avuze ijambo ryiza ariko Regis nubwo akantu ni keza. Ese wamera kuba mu mashyi. Regis. Reka dufate kano kanya. Mbere na mbere munyemerere tubanze dushime Imana iyo yaturinze kuva mu gatondo. Ikarinda intambwe za buri umwe wese uri hano ndetse ikarinda ikatwinjiza neza mu kazi twakoze uyu munsi ntekereza ko twakoze neza. Ni mu mpera y'icyumweru. Hallelujah. Amen. Umwana aravuka agahita. Iyi foto muzayiguze. Kuri uyu munsi rero Iyo foto azahita ayishyira kuri profile. Nuza nkoze ikimani. Muceceke. Papa bazibe. Kuri uyu munsi rero sinigeze ko umusore wavutse wo nyirizina isaha ikari iyi ngiyi ariko ukwezi ni ukwawe. Uyu munsi rero hafashwe iya mbere ariko hagati aho ngo nshimire abantu mwateguye uyu munsi wa Regis kubera ko ni icyerekana urukundo mufite, ni icyerekana urukundo mufite. Regis urakunzwe hano nubwo turi bake. Duhagarariye benshi bakabaye bari hano. Ntekereza ko umutima wacu ari munini, tuwufitemo, dufitemo ikibanza, ari nayo mpamvu natwe twishimiye umunsi w'amavuko yawe. Sinabura kugira icyo mubwira. Burya ubuzima bwa muntu ni nk'inzoka yari mu murizo. Iyi nzoka yari mu murizo ikora uruziga, bigaragare ngo habaho kuvuka, hakabaho ruriya rugendo rw'urukundo, iza steps z'umuntu wakuze twese turazizi. Urakura, uravuka, ukaba igitambambuga, ukaba umwana igisekeramwanzi, ukazamuka ukagera ku ngimbi, ukajya ku musore. Munsi ya Regis rero yagiye mu cyiciro cy'abasore. Regi wakoze mbese urumva hari urumva hari igice cy'umubiri cyawe kiri kubyimba ku buryo cyakuzura agakoroboyi. Afana urano nije. Mu by'ukuri iyo ikintu kigeze zuminga neza ukuntu ari kumanura ishati. Cacaka. Mu by'ukuri aka kana ana ni ingurutse. Mu by'ukuri iyo igice cyatangiye kuzura ukuntu nari mvuze, utangira gutekereza kugera ikirenge mu cy'ababyeyi bawe, cyane cyane papa wawe, kuko ntwagera mu kirenge cya mama wawe kubera impamvu n'igituma abantu bose muranyumva, ahubwo Regis asa aremye nka se. Wenda ibice byawe nibyo by'imibiri yawe nibyo bitangana, kubera ko papa wenda hari icyiciro yagezemo amaze kumubyara, ariko anyway iyo umuntu yakuze atangira kwaguka mu ntekerezo ndetse no mu mikorere. So far ugeze ku rwego rwiza, narwo ni muzamane tugenda mu kiruhuko. Amen. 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 Akira. Akira. Iyo tere Akira. Akira. Nafashe. Urambereje mureke mfate. Bavuze ko Imana icyubahiro azamura baje. Urakoze. Urakoze. Ndababitse. Okay, reka dukore kano kantu. Umuhereze ubanze nanjye muhereze. Akira papa. Ryoshya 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 ryoshya. Akira. Uretse. Akira muhereze. Natwe twagiye. Mama nawe namuhereza akoze kuki muri kirofoni nyine. Ibyo byameneka man. Ntabwo bimeneka. Oya reka tume zahabu. Reka tume zahabu. Okay. Bita byibera icyayi kuzanwe. Sound yiguwa mugana. Si hari ubanze nyine. Uze internet iriho. Sawa. Okay. Akira. Akira. Okay. Umuriro ugiye he? Urakanda ukatira umusego tushyizemo. Kirimo nk'amasegonda 60. Okay, noneho amasegonda 60 ni menshi. Ufite wahagaze hariya. Ufite kuva hariya ukagakora ukajya aha ukizarara ngo ukaza ukajya aha. Itara ntabwo riri kuri se. Reka abanza yihambire neza aho. Igiye ruguru ndetse ku buryo. Ari njye nyine rireba. Ndakaswe turakerewe. Ijambo nari natangiye naryibagiwe. Saa tatu zageze. Ziruze n'amasegonda 60. Hambira hano. Akira. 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 Atamuhambira. Ubwo muri kubyumva neza nyine. Niyo uravuga akira. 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 Abandi mugahita mwikiriza. Abandi mugahita mwikiriza. Hinze amara ingenge bigaragara cyane. Umva nanjye garagaremo. Ugaragara cyane hano utera. Mbere yo gukanda. Hanyuma mwese nkajya mbafite. Akira! Reka amajwi we. Ndanze kuvuga ko akora kuvuga. Okay, twagiye. Akira! Murumuna wanjye ibere. Mari, fotora di. Ibere riri hanze sha. Oya ni sexy. Yaje. Reka dukomeze. Kugenda hariya gisensa. Reba. Niko tugiye guhita dukora automatically. Mwambie ngo murande. Tugende. Ngaho gata. Yes, let's go. 3, 2, 1, let's go. Ubwo rero akira. Mwabivuze nabi, mwabivuze nabi. Ni ikibazo ngo akira, akira. Umva. Fata video wegeye hirya we. Ni nyinshi. Niko ari eshatu se. Akira. Hanyuma uriya nawe aguhereza. Birajyamo. Katurebe. Hagira bimwe yakirira icyarimwe. Harabanza 1, 2, Niba ari gatatu. Oya reka soze mama kuko ari kukiruza kuko iyo afite ni iyahangaha. Mwese muba muri mu Yesu ngaha kiringiye. Umuntu se kandi mama azaho ari buhoro mu Mwese kuri kuza. Ni umuhanga. Tugende. Twagiye musaza. Oya nayihaye mama niwe uri. Mwese muraza gusubiza akira hagizeho akabiri hambere naho uyu wenyine. Ubwo iki? Oya, cyo kise kitarimo. Mwabivanze. Hano je agenda hano. Iyo yimuhe yose ubu rero kambabwira uko mugiye kubikora kugira bigende neza. Harabanza keke. Akurikize icyo. Akurikiza. Ninde uvuga ngo akira? Murabitangira icyarimwe. Akira ya mbere ni habanza umwe hanyuma namwe muhita mu. Poa. Nawe ugahita Ko ngiye mu kazi aho Keceka. Ubu nitwe tuyobora. Noneho kugira ngo bigende neza. Uyu ntabwo ngo akira agiye kuweza. Mu gihe ari kumuhereza namwe muhite mugira ku cyo mwerekeze amaboko. Mwerekeze amaboko gusa ariko. Umva hano. Ah. Nahawe. Muvuga ngo akira nyine. Let's go. Let's go. Yewe imugushe ntoki akira arangiye. Noneho hahita haza indirimbo tuzana icyo kunywa. Icyo kunywa cyaza mukagushe intoki. Byarangiye akazi. Kano kazi kimugereye mukabyina ganga. Akanyine kano kagiye kubyina. Gutya. Twagiye. 3, 2, 1, let's go.